Semana, wikifata gutya bro. Habaye iki? Toni turi inshuti cyane. Urikumva? Turi inshuti cyane ku buryo umva ngo iyi kibazo kimara nyine mpita numva mpangayitse byatanje. Biracyameze ko akunda cyane muri ko. Nonese mba nyine mba numva nshaka ko ikintu cyose wamenya basi wajya umbwira sibyo. Umuntu akamenya ko nyine akamenya uko ameze. Nta kibazo yawubwira. Nonese niki mba numva ari ibintu birenze. Aho uzi ukuntu uje umeze nk'umuntu ataye ubwenge. Aho ntabyo si rero cyangwa hari ikintu kibazo uri kumisha shaka ntacyo kabisa ariko buriya Toni turi inshuti nimba ari ibya Toni byatuma ibyo ni ibisanzwe basi uheruka kumubona se kamwe no miss kaye komere nabi shayimeze nawe wacu nanjye ko tu no miss cyangwa ko zanzu kansobanura cyane cyane nka nimugwa mu kayitide mise nawe kuba wagiye aho wagenda hazi kandi wagiye he nta mba ndari gukatamo gake gake kandi gabira jazo nkureba buriya sora kuba wa mbere yero ko mba nanze yuko buriya nakiga cyane abapeti bagasara ari uko nubabansare ntiga Nawe base ndamutse nize tutabishanye tutabishanye ni bande bagukunda uri uziniki uzi jore oya uzi wandi none wa mukobwa wamanye wandi bitabera wandi wiga muri akarirwa uri awe saze yisize n'ibitsenda byose n'ibimaga byose aseka nkugire inama va mu bakobwa uze twige ahubwo uzi ko burangiye hari n'abarimo banye nyinge yakoma amanota nk'agati happy nyine va mu ikayiza twige uyabone rukuri oya Bia ntureba Tica Belise. Njye wajya ashaka kuma manota ngariko dukundana nkaho gati wapi. Nindi bave muzo. Buriya ntuka nkahitaho gati buriya ntuka bona ufite umusatsi ungana uko ka gatae française wapi. Kandi wasanga uzubona manota nka wundi wabaye wanyu mushize. Eh wapi njye mane nago nabo wanyu ma ahubwo nuko nyine. Nanga kwiga cyane mane ni uko nakobwa abanshagariye ariko ntiga. Nindi bavemo wiyigire nye. Bavemo wiyigire zo twigire. Ikibazo no hebase mbaye wa mbere. Kigo nyine uze twigire ikigo cyose ahubwo abakobwa no bajye bara muri doro yacu eh ibaze ikintu byabirenze akintu va mu bakobwa kubwe nta keza kabo kibazo shaka mara ngo nibanike ngo nibande bareke mu zo twigire shaka kwiga cyane nanone ukabidebe kurusha oya ntabwo wabidebe wize hasi nagendaraga kayi hano kwari mutuno aha naye mona tugamba twarukondo shaka oya naturimo naturimo mwana abari mu mutuno twimibare akunde anda banaye nabyo ako mwana usko kiro kibazo nakibonye jo wundi no mu cyareta bakizanye mwana wowe kankubwire nimugwa ntuze kujya kwa abakobwa wehere kamba rebe joro ribi ryo ryanyu oya ushaka kwanga kubara ushaka kwa ryo ribi riri jo iri ngiri se ushaka kwa ryo ribi wowe ngwino twigimare ni joro muri byaransa turaje wirinde bishuko ibireke rero zari gushaka kunshuka nyine ubwo no wowe ubwaretse nkwereke ngwe rese agende mbikora bwa nyuma no ngenje nza twigiye buri reka nkubwire Mrs. Niki Comment ça va? Ça va? Dans mon cause, ça n'est pas. C'est une cause qui est chère. C'est une cause qui est chère. Ndabona umaze kwiyakira ntabwo ugomba kugenda wiyakira gake gake nyine ubuzima bumwe burashira n'ubundi bugatangira cyane none se kese igeze kese umuntu wanjye ndategereje ngo bambwire aho bigeze ubu nanjye ndabamara mvugana n'abashinzwe umutekano n'abo birimo Ako ntabwo kibirimo cyane ntabwo bakiko nyine kiza kukureba batakiri kungendaho cyane nabibwiye mwiza aratungurwa arahubatiwe
Tuwawa yansho babu ni mbjiewe. Mwaka mbeno mbisho mkwa gulizo blizo, uli blizo kese. You wanted. Chariko makumu fite ngo nukungu wali muli koma, nanabuige zite huma. Mwenye makumu fite, tuli bunga yansho meidu ya yansho wano kudile mwena mkwa hivyo. Nese la tuwende chaji yansho. Sa, meza wei mkwizo kuri, nivino bide yibile pe. Ibintu birebire sinahera nawe sinzi najya aho nahera mvuga urumva rero sinzi nange ubwo nyine ubona ko yasa nananuka bya tayari nananutse bro yananutse nananuka ubwo nawe wamuzanye kabyo byo kunanuka oya ubona kuri uzi ko yesu nirabura yo kwirabura se shaho bane izuba ryinshi muri iki Nyozo kubi chumbi kubazere mwaza kukwafi waza kukwia ngu mandarafu ya tazi kubi jende Wazi kukwia ngu mwuri chukwe tunga ngu mwiza raji Ja wigo ura nyo jatai Priya chila ni wana ayo wire Mwasara pra wasara Cha nike Tuji zinyine tuze tugutere pisi tugutu wa tuyo kumere Mwazi kubi Sawa. Eh bamperuka ku ishuri kwa kane gahibaze nokuri kandi wasenga wagiye kunywa inzoga wapi mana iyo utaje ku ishuri wagiye kunywa inzoga cyagiye mu bakobwa inzoga zaruriye reba ningwe maze sigaye gora bibiri igihe byo ngo ntabyo mbanze mazime bare gusa eh ariko mana ntari bi yeka nkwereke ni mugoro ndaza kuza yego nimva kureba jori gusa itegeko rya mbere nkuze wasinze ntago nywa inzoga Nyine ntuze wasinze ni mutaraze ngo simbize. Inzoga zarahenze mwana usuwanga inzoga. Ariko reka nkwereke. Ndanywa icyuma kimwe. Oya. Kuko buriya ushobora kwigutanyweye. Njereka nkubwiye. Ibigemo. Ngiye se ko niga ntacyo nawe kandi bigajya. Ni kuri panci nyine. Sawa ubwo niyo mpamvu mbo wa mbere. Ngiye buriya niyo mpamvu nanga kuba wa mbere ngo ntazasigana umwanya nawe bari abakobwa usange batangiye kujya barwana ngo barwanira bagira utere ukuntu barwanira ntiga. Wowe nyine ka nkubwiye nta minuti izindi zose. Reka ibishuko byose urimo iby'isi Imana ibiraryoha. Kandi biri imbere ibyiza biri imbere uziko mu ijoro atazajya amakayisa hazajya umuntu wifashe neza mwese uzajya waranywa inzoga warangiye wapi ahubwo nyine rero va mu bakobwa n'inzoga uze twige imibare yari amahirwe shabona abakobwa kandi bira bintu niga mwe biranoro ikiza nuko twige imibare oya nta kintu cyoroshye kwe no sigihari twere umuntu twicaranye umva bishimye ariko ntukabeye biri seri none uko nwandika neza ibintu wanditse andiko byiko pa numva bigenda bijya gakega. Umva rero ubwire. Ngiye kwemera mwandikira ariko Marite yange biteguye. Gahunda ni gahunda ariko urabizi. Marite ya 900 naho ngubwiye iyo nzanye. Sinari ariko nawe ntu. Yaje ingana kuri. Kere ndanire ka embe ka sense. Ya Marite. Ako byose urabyandika. Byose guherayo. Yego. Kamwerekana kwagarukiye. Ubwo nunyereke shanu Marite shanu. Reka reka reka. Nunyereke imwe ni Marite. Ahubwo se kumbe najya nkunzanika yitwa. Dere ahantu dore bandwa n'iziri ni pepe eshatu yego ni marite eshatu marite eshatu se ndi kugura ikibanza Nyamata byose none ndimo nandikira ubuntu marite imwe n'imwe ndaza ndakuzaniramo n'amadoma atatu kandi kujya wandika ucishyemo runo ujyuce ujye kugice mirongo nyine neza iyo ndiyo yawe si byo rero ukuntu wandika utashyize ntabwo mbikunda kandi uko ni inyandiko yanyu nyine ndayikunda ariko uciye umurongo bigaragara neza si byo ngo marite n'amadoma atatu yego Murete duwizana kandi sawa. Ma nibaro uraza kuyinamo. Nari bikoze. Okay. Zena ari. Wa. Anje. Cyandi kene sugiye ubu. Eh sawa. Sawa. Oh, ni musubito. Amakoze ko yampangira neza yose ku murongo. Nk'umuntu mukuru. Gurongera hedo. Ah, kirele mujya. Gazi. Yo. Zeri. Ari bikoze. Neza kabike kubona. Genda nimwe gusa. Umuntu wa mbere. Ubuze ufite zinga. Eh. Gusa ni bihagije nta ufite. Naye ufite. Uko ni umukara nyine. Oya, yafite ubururu.
birahagije. Ese niki amakuru nese kusigaye wigunze muri iyi minsi meze bite ntabwo ari ukwigunga ni uko utekereza ibintu byinshi mu mutwe byiki ni gutekereza nyine ibintu aho bigeze baperereza ibya Toni kandeba tu ukagutera kwigunga gutyo ntabwo ari ukwigunga ni uko nyine mpita mbitekereza mubwire rero ubuzima bw'uriya muhungu njye ndumva bwararangiye ahubwo ubuzima bwawe nibwo nyine ugomba kwitaho niki ntugakomeze wigunze gutya ahubwo wowe fokasinga ku masomo yawe dore tugiye kujya muri egizame reka ndagerageza kubikanga oya uzabona undi ugukunda nka Toni we reka komeza wigunze gutya ntabwo ari byiza ahubwo service ko uno munsi ari fete nako hari ikirori ikirori ni byiza kubyumva aho mana uraperforminga njye mperforminga ubwo se ubwo naba nkoretse ahubwo wenda uze kuza tujyane iyo ngenda hari mana ndahari ushaka kuza kureba icyo kirori basi ndebe ibyo ari byo nshanye ntabirenze byacyo gusa nyine aho kugira ngo ukomeze wicare gutya waza nyine tukajya kwirebera tu ariko nyine sometimes nyine ngenda numva nyine byandenze numva ni ibintu birebire bitarangira bizagera aho bishire we iga umenye amasomo yawe n'ibyawe gusa ubundi ubuzima bukomeza nyine uze kuza kongeraho mani ndaba ndi doro si byose reba dutware intebe twicaye n'inyuma maze dufane turicaye inyuma kuko njye imbere haranambangamira nimero isa ni kandi naho imitsutsu nka bariya barabakareka tuze kwicara inyuma ntarebe uze kongera aho saa rero niki nanjye uze kumfatira intebe y'inyuma nyine twicare inyuma si byose uze kundi wa nyine tuyizamuka ntarebe tujye twicara inyuma oke saa ntarebe hari n'umwana nari ngiye kureba saba ariko ntugakomeze kwigunga cyane uzashira